tumenye bibiriya iki ni ikiganiro utegurirwa na dogiteri berinani makidi ukagezwaho na taransi wodi radiyo soma kandi wite bibiriya dusobanukirwe ijambo ry'imana uraho neza nshuti muvandimwe uteze amatwi ikiganiro tumenye bibiriya amahoro y'imana ni abana n'awe kaze muri iki kiganiro ugezwaho nange parofe ntambutse mu kiganiro cy'ubushize twabonye ko umuntu yavuye mu butaka biteye amatsiko kumva ko umubiri wacu ugizwe n'ibintu bigera kuri cumi na bitanu cyangwa na bitandatu mu bijyanye n'ubutabire cyangwa shimi kandi ibyo byose bikaba biri mu gitaka igice kigaragara cy'inyuma ku muntu gikozwe mu mukungugu wo ku butaka Nkunze kubwira abantu ntiyaba bari gutandukanya umuntu bagakuramo ibintu bigize umuntu wasanga dufite agaciro gake ubishyize mu mafaranga nkunze kuvuga ko ari nk'amadorari abiri n'ibice mirongo icyenda n'umunani uru ni rwo rugero rw'agaciro k'ibintu umuntu yaremwemo akuwe mu mukungugu wo ku butaka ariko twabonye ko umuntu arusha agaciro umukungugu ku bigaragara ni uko mu mukungugu nimo yavuye kandi mu mukungugu nimo azasubira ariko umwuka uzasubira ku manana kubera iki kubera ko imana yamuhumekeye mu mazuru umwuka w'ubugingo umuntu ahinduka ubugingo buzima imana yamuhumekeyemo umwuka w'ubugingo umwuka w'ubugingo imana yahaye umuntu ubugingo mu mubiri no mu bitekerezo hanyuma imuha ubugingo bw'umwuka mu yandi magambo umuntu yahawe ubusabane bukomeye n'umuremyi we umuntu afite muri we ubushobozi bw'imana nk'uko tubizi neza nibyo hariho abamarayika, ariko nta byinshi tubaziho abemera iby'ihindagurika cyangwa ivurishyo bavuga ko umuntu yabayeho kuva muri iki gihe hanyuma imana itangira gukorana nawe. we ariko nubwo bavuga uko ntibashobora gusobanura imibereho y'umuntu uko avuga ubushobozi afite imitekerereze ye ndetse n'itandukaniro rye n'ibindi biremwa ibi ni ibintu bitatu bigora gusobanura ku bemera iby'ihindagurika cyangwa ivurishyu biroroshye gufata amagufwa y'ingamiya ukayagereranya n'ay'ingagi kandi ukabona aho bihuriye n'aho bitandukaniye ndatekereza ko bifite icyo bihuriraho kuko bisangiye ibidukikije ushobora gufata umuntu ukamugereranya n'ibindi bintu byinshi ariko ntibihita bisobanura ko byose bisangiye inkomoka imwe umuntu atandukanye cyane n'ibindi bintu byose byaremwe kuko imana yamuhumekeyemo umwuka w'ubugingo hanyuma umuntu aba ubugingo buzima umuntu yaremwe mu buryo bwiza kandi buhebuje kandi icyo ni ikintu tugomba gushyira mu mutwe ubwo duherukana kandi nakubwiye ko kuremwa k'umugore byari bifite indi ntego kuko imana yamukuye mu mugabo kandi yashakaga kwerekana ko ari igice cy'umugabo amateka yo kuremwa k'umugore niyo mateka yonyine meza kuruta ayandi yose amagambo avugwa muri iki gice ameze neza cyane kuremwa k'umugabo aho yashyizwe umwanya yahawe n'ububasha yahawe byerekana ko yari akeneye umufasha niyo mpamvu imana yamuremeye umugore hagomba kuba ibiranga umugabo n'umugore imana ivuga ko umugabo agomba gukunda umugore we iyi ni inkuru yo kurema mu itangiriro igice cya kabiri twabonye uburyo umuntu akorana n'imana kuramya imana ubutware bw'umuntu buva ku mana, ubuzima busanzwe bw'imibanire y'umuntu n'imana aya niyo magambo nyamukuru twabonye ikindi twabonye ni uburyo imana yashatse gukorana n'umuntu yaremye mu gutegeka no kurinda ibyo yaremye no gusabana nayo mu kuyiramya no kuyiha icyubahiro ndatekereza ko cyo nge nawe twaremewe mwene data nk'uko nabikubwiye rero ubushize mu kiganiro cy'uyu munsi turaganira kuri ibi bikurikira inzoka ihakana ijambo ry'imana umugabo n'umugore barenga ku itegeko ry'imana imana itegura umugambi wo mu gihe kizaza wo gucungurwa ugeze ku gice cya gatatu bamwe bakunze kwita igice cy'ingenzi cyane cyo muri bibiriya nibyo kigomba kwemerwa ndatekereza ko ari benshi ariko babifashe uwitwa dr gilifeth thomas yise iki gice cya gatatu ngo ni inkingi ya bibiriya niba utabyemera soma igice cya mbere n'igice cya kabiri cy'itangiriro ukuremo igice cya gatatu hanyuma ujye ku gice cya kane ugeze ku gice cya cumi na rimwe usanga hari ikintu gikomeye cyane kiburamo kigomba kuzuzwa ubona ko hariho icyabaye urugero mu gice cya mbere n'igice cya kabiri tubona ko umuntu ari uwera ibintu byose byari bimeze neza kandi hariho ubusabane hagati y'imana n'umuntu ariko iyo utangiye gusoma igice cya kane cy'itangiriro kugeza ku gice cya cumi na rimwe uzahasanga ubugome umujinya ubwicanyi ikinyoma urwango kwandura ubwanzi n'urubanza ikibazo ni iki rero ese byose byavuye byavuyehe byatangiriyehe byakomotse ku kiri ntabwo ntekereza ko byavuye mu gice cya gatatu cy'itangiriro ariko biva kure kandi tubona ko n'umuntu yabigizemo uruhare dore ibice bimwe bivugwa mu gice cya gatatu hano turabona ko bifite isoko mu nzuzi z'ukuri kw'imana hano turabona uko amateka y'umuntu atangira n'uko kandi amaze imyaka ibihumbi bitandatu atararangira dusanga hano insobanuro z'imana zo kugwa k'umwana w'umuntu no gucirwaho iteka ku kiremwamuntu hano twiga ku bijyanye n'umwanzi wacu satani ikindi kandi mu gice cya gatatu tubona ko umuntu atashoboye kugendera mu nzira zo gukiranuka ubwo ubuntu bw'imana bwari bwamaze kumuvaho mu gice cya gatatu kandi tubona ingaruka z'icyaha umuntu yashatse guhunga mu maso y'imana icyongeyeho tubona imyitwarire y'imana imbere y'icyaha twongera kubona icyifuzo cy'umwana w'umuntu mu kugerageza guhisha isoni no mu kugerageza gukoresha ubwenge bwe n'imirimo ye ikindi twigira muri iki gice cya gatatu ni imbabazi z'imana mu gutegura igisubizo ku cyifuzo cyacu tubona kandi n'ubwiza bw'ubuhanuzi bukomeza kugaruka mu byanditswe byera hano twigamo uko umuntu adashobora kwegera imana keretse acika umuhanuzi ari we yesu kirisitu mu gice cya gatatu tubona uko umuntu yageragejwe inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba zose uwite ko imana yaremye ibaza uwo mugore iti ni ukuri koko imana yaravuze iti ntimuzarye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi itangiriye igice cya gatatu umurongo wa mbere ikibazo gihita kiza ni iki ngo kubera iki habayeho iki kigeragezo dusubiye inyuma mu gice cya mbere n'icya kabiri dusanga ko umuntu yari imwe atanduye ariko ntiyari yera ese kwera bishatse kuvuga iki kwera ni ugutungana kugaragarira imbere y'ikigeragezo urebye ikigeragezo gishobora kuguha gutera imbere cyangwa se kikakurimbura ugomba gukora kimwe muri byo mu gashyamba ka edeni ntabwo yari inzu yo guturamo kandi umuntu ntiyari ameze nk'igiti ni ukuvuga ko yagombaga gutera imbere mu miterere ye kandi imiterere ihinduka mu gihe umuntu ahuye n'ibigeragezo umuntu yari yararemwe nk'ikiremwa kiriho kandi gifite inshingano yo guha icyubahiro kubaha gukorera no gutegeka mu bwami bwashyizweho n'imana umuntu ntabwo ari we wiremye ntekereza ko nta muntu wizera ibyo ariko imana niyo yamuremye kandi imana ntabwo yari indorerezi mu kureberera ibyo yamuhaye yaramubwiye iti ariko igiti cy'ubwenge bumenyeshe icyiza n'ikibi ntuzakiryeho kuko umunsi wakiriyeho ni ugupfu zapfa itangiriro ibice bibiri umurongo wa cumi na karindwi icyo giti si cyo cyari icyo kuribwa cyonyine muri ako gashyamba ka edeni muri iri tongo hari hariho ibiti byinshi kandi byeraga imbuto nziza ku buryo umuntu atari kubasha kubirya aho byose hagati aho dusanga ko umuntu yari yahawe ububasha ku kintu cyose cyaremwe ku murongo wa mbere tubona havugwamo inzoka ikibazo gihita kigaragara hano umuntu yakwibaza ni iki ese iyi nzoka yari ivuyehe ese ni gute yageze muri edeni nk'uko nshobora kukubwira nshingiye ku ijambo ry'imana inzoka ntabwo yari aho nk'ikiremwa cyaremwe gikururuka kandi ntabwo tubwirwa uko yinjiye muri edeni dusanga gusa yari aho inzoka kari ikiremwa satani yashoboraga gukoresha cyangwa gukoreramo ubu kandi si bwo buryo satani akomeje gukoresha kugeza ubu paul yandikiye abakuru agira ati kandi ibyo si igitangaza ko Satani ubwe yihindura nka marike w'umucyo abakuru ba kabiri igice cya cumi na rimwe umurongo wa cumi na kane igitabo cy'ibyahishuwe kibitubwira neza kurusha ahandi hose mu byanditswe ngo cya kiyoka kinini kirakibwa aricyo ya nzoka ya kera yitwa umwanzi na satani cyo kiyobya abari mu isi bose nuko kijugunywa mu isi bamaraika bacyo bajugunyanwa nacyo ibyahishuwe igice cya cumi na kabiri umurongo wa cyenda iki kiremwa ntabwo aricyo kimwe n'inzoka isanzwe tumenyereye kandi twese tuzi ntabwo ariyo shusho ijambo ry'imana namba turakomeza gusoma mu byashyuriwe ibice makumyabiri mirongo kabiri aravuga ngo afata cya kiyoka aricyo yanzoka ya kera ariyo mwanzi na satani akibohera kugira ngo kimare imyaka igihumbi iki ni ikiremwa gifite ubushobozi bwinshi nta ntahamwe dusanga handitse amateka y'inkomoko ya satani mu gitabo cy'itangiriro ni ko muri Yesaya ibice cumi na bine no muri ezekiel ibice makumyabiri n'umunani hatubwira inkomoko ya satani uwo mugore arayisubiza ati imbuto z'ibiti byo muri iyi ngobyi twemerwa kuzirya keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'ingobyi n'izi mana yatubwira iti ntimukazerye ntimukazikoreho mudapfa itangiriro igice cya kabiri umurongo wa kabiri kugeza ku wa gatatu kubera iki inzoka yaciye ku mugore kuko itaciye ku mugabo ubwo imana yaremaga adamu yaramubwiye iti muza imbuto z'ibiti byose byo muri iyi ngobyi ariko imbuto zo kuri iki giti ntimukazirye umugore yaremwe nyuma ni ukuvuga ko umugore yamenye aya makuru ari uko yabwiwe n'undi muntu umugore yamenye aya makuru ari uko yabwiwe n'umugabo kandi inzoka nayo yanyuze ku mugore ubwa mbere mu by'ukuri ndatekereza ko umugore yari imwe mu buryo bwiza kurusha umugabo yari imanwee niba abazi mu miterere ye kandi yari yoroshye cyane mu kumva ibintu no kugirwa inama kuruta umugabo ubu rero ntekereza ko umugore afite kamere y'amatsiko kuruta umugabo niwe muntu tubona kugeza ubu winjira cyane mu bintu by'imico n'imigenzo ku undi muntu uwo ari we wese kandi agashaka ko n'umugabo abyinjiramo nka we ndabigenze abagore ntimunyumve nabi dusanga kenshi abantu bagiye batangira ibintu by'imigenzo ari abagore satani yari azi icyo yari agiye gukora reba ibyo yakoze yakoresheje uburyo bworoheje mu kumwegera yamubajije iki kibazo cyatumye akekeranya kubyo imana yari yaravuze ese harya imana yaravuze ngo ntimuzarye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi yashatse ashatse kumuteramo akantu ko gushidikanya kandi bituma agira amatsiko uwo mugore arayisubiza imbuto z'ibiti byo muri iyi ngobyi twemererwa kuzirya keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'ingobyi n'izi mana yatubwiye iti ntimukazirye ntimukazikoreho mudapfa ntabwo ndigera mbona aho imana yavuze iti ntimukazikoreho iyo nzu ibwira umugore iti gupfa ntimuzapfa kuko imana izi yuko umunsi mwaziriyeho amaso yanyu azahweza mugahinduka nk'imana mukamenya icyiza n'ikibi itangiriye igice cya kabiri umurongo wa kane kugeza ku wa gatanu aho kuvuga iti “mushobora kutazapfa iravuga iti gupfa ntimuzapfa kubera iki yavuze ko bidashoboka yashyize ikibazo hagati y'urukundo rw'imana n'ubwiza bw'imana niba imana koko ari nziza kuki yashyizeho uyu mupaka inzoka yashatse kuvuga ko imana atari yera yashatse kwerekana ko imana ari mbi yaravuze iti ntimuzapfa kandi ivuga ku kwera kw’Imana iti, muzahinduka nk'imana kuko imana izi ko umunsi mwaziriyeho amaso yanyu azahweza mugahinduka nk'imana mukamenya icyiza n'ikibi ikintu eva yakoze yongereye ku ijambo ry'imana abatize ijambo ry'imana ntibemere imana n'ijambo ryayo kandi imana yaratuburiye kuri ibyo rero bamwe muri abo bafata amagambo yabo bakayongera mu ijambo ry'imana kandi imana iburira abantu bayo kuri ibyo hariho abavuga bati twakijijwe kubw'amategeko bakavuga bati yego ni ukubwo kwizera hamwe n'utuntu tumwe na tumwe maze bagahita bongeraho ibindi ijambo ry'imana riravuga riti arabasubiza ati umurimo w'imana nguyu ni uko mwizera uwo yatumye yohani ibice bitandatu umurongo makumyabiri n'icyenda mbega ukuntu ari byiza inzoka niyo yabaye iya mbere mu kuvuguruza imana kandi ikoresha amagambo yayo ivuga ko ari amagambo y'imana igitabo cy'abaroma gitwigisha ko kumvira ariko kutujyana ku kwizera kutizerana ko kutujyana ku kutumvira ngo gushora umuntu mu kutumvira buri gihe uwo mugore abonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza kandi ko ari iki gikundiro, kandi ko ari icyo kwifuriza kumenyesha umuntu ubwenge asoroma ku mbuto zacyo arazirya aho n'umugabo we wari kumwe nawe arazirya itangira igice cya gatatu umurongo wa gatandatu wamenya ko ikintu inzoka yakoze cyari gikomeye cyari icyifuzo cy'umubiri igiti cyari cyiza cyo kuribwa ariko siko byari biri namba. cyari iki kibereye amaso cyari icyo guhindura imitekerereze y'abantu mu bwenge bwabo kandi ari cyo kwifuriza kumenyesha umuntu ubwenge iki giti cyari irari ry’idini ku ruhande rw'umuntu uzasanga iki kigeragezo cyo neza satani yakoresheje ku mwami Yesu mu butayu reba muri mata y'igice cya kane marike igice cya mbere naruka igice cya kane yabwiye umwami ati hindura nhinduraye mabuye umugati iki cyari cyifuzo cy'umubiri nk'uko igiti cyari cyiza cyo kurya hanyuma satani amwereka ubwami bw'isi arabumuha bityo cyari icyifuzo cyo mu mutwe cyangwa mu bwenge nk'uko igiti cyari cy'igikundiro kibereye ijisho maze Satani aravuga ati ijugunye hasi uve ku gasongero k'urusengero iri ryari irari ry'idini ku ruhande rw'umuntu nk'uko bivugwa ko cyari igiti kimenyesha ubwenge ntabwo ntekereza ko satani yahinduye ubwo buryo uyu munsi aracyabukoresha kugeza uyu munsi haba kuri wowe nanjye kandi impamvu akibukoresha ni uko ubu bwenge bubi bugikora mu koshya abantu ntabwo satana akeneye kuzihindura kuko twese dusa n'abafite umurongo umwe wo kugwa yohana yaranditse ngo kuko ikiri mu isi cyose ari irari ry'umubiri ari n'irari ry'amaso cyangwa kwibona ku by'ubugingo bidaturuka kuri data wa twese ahubwo bituruka mu isi yohana wa mbere ibice bibiri umurongo wa cumi na gatandatu irari ry'umubiri icyo ni cyo cya giti cyari cyiza cyo kuribwa irari ry'amaso ni uko iki giti cyari cy'igikundiro kibereye ijisho ubwo ibone bw'ubugingo iki giti cyari cyo kwifuzwa kimenyesha ubwenge irirari ntiriva kuri data ahubwo riva mu isi yesu yaravuze ati Bene ibyo byaha by'umubiri ntibiva ahandi atari imbere mu mutima w'umuntu aha niho satani ashyira ibyifuzo ubu ni bwo buryo akomeje gukoresha kugira ngo yinjiremo kandi ngo ayobye abantu muri kino gihe kandi kenshi abigeraho pe kuko babwiwe ko bazamenya icyiza n'ikibi hanyuma icyo tubona ni iki icyo byatanze ni ukugwa k'umwana w'umuntu amaso yabo bombi araheza bamenya yuko bambaye ubusa badoda ibibabi by'imitini biremeramo ibicociro itangira igice cya gatatu umurongo wa karindwi amaso yabo bombi araheza ibi bijyanye n'ibitekerezo byabo mbere yo kugwa umuntu ntiyara afite ibitekerezo yari atuje gutuza ni ukutamenya ikibi umuntu ntiyagiraga ibitekerezo ni nk'ikirego umuntu wese afite muri twe gituye muri twebwe twese umunyabwenge umwe mu bijyanye na psychologi muri kaminuza ya south califoromia wari ukijijwe yarambwiye ati ubwoba bwo kwishinja ikibi butuye mu muntu nk'uko ukuboko kwe kw'iburyo kumeze umuntu ntabwo yakwitandukanya n'ubwo bwoba mu bitekerezo bye bamenya yuko bambaye ubusa badoda ibibabi by'imitini biremeramo ibicociro sinzi ko nawe wibaza impamvu igiti cy'umutini aricyo cyavuzwe iki giti kimenyesha icyiza n'ikibi ntabwo cyari igiti cya pome ntabwo nzi icyo giti uko cyari kimeze ariko icyo nzi cyo ntabwo cyari pome ibibabi by'imitini ntibyabashije guhisha ubwambure bwabo adamu na eva ntabwo bigeze batura bagerageje gupfuka icyaha cyabo ntabwo babashije kwemera kuyoba kwabo uko niko bimeze no mu migenzo n'amategeko y'amadini ya kino gihe ese wari wasoma aho Yesu yavumye igiti cy'umutini ibi biteye amatsiko yari amaze kwigisha ku bijyanye n'idini ahakana iby'idini mu buzima bwe bwose kubera ko idini ririmo ibyaha byinshi muri ibi bigeragezo satani yashakaga gutandukanya umutima w'umuntu n'imana mu yandi magambo yashakaga gutandukanya umuntu n'imana kugira ngo yigaruririre umuntu kandi Satani yashakaga kuba imana yanjye nawe ibigeragezo by'umubiri ntibyari byarigeze kugera ku muntu muri icyo gihe umuntu ntabwo yari yarigeze kugeragezwa ngo yibe cyangwa ngo abeshye cyangwa ngo yifuze yageragejwe kugira ngo ashyidikanywe imana uribuka ibya wa musore w'umutunzi ntabwo yizeraga imana mu mugani w'urukungu urukungu rugereranywa n'abantu batizera imana wamenya ko uburyo satana akoresha ubwa mbere eva yabonye igiti ko cyari cyiza cyo kuribwa ubwa kabiri cyari cy'igikundiro kibereye ijisho ubwa gatatu cyari cyiza cyo kumenyesha ubwenge Satani akoresha ibigaragara hanze ahera ku byo tureba kugeza ubwo ageze imbere ibyina mu mitima yacu mu rundi ruhande imana itangirana n'umutima w'umuntu idini ni ikintu dusanga hanze ariko imana ntabwo itangirira ku idini reka ntandukanye ibintu bimwe hano ubu ubukristo ntabwo ari idini ubu ubukristo ni kiristo hariho amadini menshi ariko umwami Yesu yavuze ijambo rimwe gusa rikenewe aravuga ati ugomba kuvuka ubwa kabiri yabwiye abafarisayo barabanye dini ku mubiri ati mubanze mwozi imbere y'igikombe ati mwebwe mumeze nk'imva zigaragara ari nziza inyuma ariko zuzuye amagufwa y'abantu bapfuye mbega urugero ni adamu na eva aho kugira ngo basabe imbabazi z'icyaha bagerageje kwidodera ibicuciro by'ibibabi kugira ngo bahishe ubwambure bwabo bishobora kukubwira ko hariho ubundi buryo bwo kwiremera ibicocero abantu baracyajya mu rusengero bakoresheje imigenzo n'imirimo myiza aho kwatura ibyaha byo mu mitima yabo iri jambo ngo bumva imirindi y’Uwiteka imana igendera muri yangobyi mu mafuya n'imunsi wa mugabo na wa mugore bihisha hagati y'ibiti byo muri iyo ngobyi amaso y'uwiteka uwiteka imana ihamagara uwo mugabo iramubaza iti urihe itangira igice cya gatatu umurongo wa munani kugeza ku wa cyenda idini rizagutandukanya n'imana ni adamu niko yayobye adamu amaze kuyoba ntabwo ari we wagiye gushaka imana ahubwo imana ni yo yaje kumushaka hareruya arayisubiza ati numvise imirindi yawe muri iyi ngobyi ntinyeshwa nuko nambaye ubusa ndihisha iramubaza iti ninde wakubwiye ko wambaye ubusa wariye kuri cya giti nakubuje kuryaho uwo mugabo arayisubiza ati umugore wampaye ngo tubane niwe wampaye ku mbuto z'icyo giti ndazirya itangira igice cya gatatu umurongo wa cumi kugeza kuri cumi na kabiri hano twamenya ko nta kwatura kwigeze kuhagaragara ku ruhande rwa damu ikintu tubona ni uko yagaragaje ko ari umugore we nk'uko bimenyerewe no muri iki gihe cyacu ariko ntabwo yihannye cyangwa ngo yature ibyaha ku ruhande rwe cyangwa ku giti cye witeke imana ibaza uwo mugore iti icyo wakoze ni iki uwo mugore arayisubiza ati inzoka yanshutse ndazirya itangira igice cya gatatu umurongo wa cumi na gatatu nawe nanone ntabwo yigeze yihana nawe yabigenjeje nk'uko umugabo we yabigenje reka dusenge nyagasani mpande tubabare kuko tujya twirengagiza gukiranirwa kwacu imbere yawe udushoboze kugira umutima wo kwatura no kugusaba imbabazi igihe cyose twagucumuyeho ndakwinjyinze kandi kugira ngo uduhe imbaraga zo kurwanya satani kuko aho ibihe bigeze ari koreka imbaga y'abantu nk'uko yabigenje kuri adamu na eva ndasengera uwo ari we wese waneze ugutwi kugira ngo ashobore kukubaha no kwirinda icyatuma satani amwigabiza ni mu izina rya Yesu isiokristo amen adamu na eva bamaze gucumura hari umugambi Imana yateguye aho ugombaga kuzaba inyuma y'imyaka myinshi kugira ngo umwana w'umuntu asubirane ubusabane yari afitanye n'imana ntuzakikwe n'ikiganiro kizakurikira kuko nzakubwira neza iby'uwo mugambi amahoro y'imana abane nawe amenyo icyo cyari ikiganiro tumenye bibiriya niba wifuza kugira ikibazo kudutera inkunga cyangwa ushaka kuduha ubuhamya ushobora guhamagara cyangwa kohereza ubutumwa bugufi kuri telefoni igendanwa inomero ni zeru karindwi mirongo inani na rimwe makumyabiri na karindwi mirongo cyenda cumi n'umunani ushobora kandi kutwandikira kuri paje yacu ya fesibuke yitwa tumenye bibiriya cyangwa kuri e umucyo fm arobaze yahukwe fm ni mpande umugisha.